Shuti za family pillars twongeye kubasuhuza nishizerekanye n'uyu mpayo ugarutse ngo muganire nk'uko bisanzwe insanganyamatsiko n'izazindi zuba ku muryango uyu munsi rero hari ikintu nshaka ko tuganiraho maze igihe kinini ngitekerezaho abantu benshi bakunda kuvuga ngo hari n'akarungize kubona kuri WhatsApp ngo kureba muri telefone y'umukunzi wawe ngo niho ukatira igitunguru mu maso kwa kuntu nyine ugikata ukajyurira undi nawe numva aravuze yarimo gutanga ubutumwa cyangwa se ari kwigisha cyangwa se ari gutanga ikiganiro ku bantu bashakanye aravuga ngo niba ushaka kugira amahoro uzirinde kure muri telefone y'uwo mwashakanye ngo utazahoreramo n'ishyano ibintu mbitekerezaho cyane ndavuga nti ariko kubera iki bavuga gutya mu by'ukuri iyo umuntu avuze gutya buriya babivuganye ibyishimo iriya ni inama ijyanye n'ibyishimo cyangwa se inama irimo ibyishimo ni ibintu umuntu atekereza akumva birababaje iyi ni imvugo iyi ntago ari imvugo ishimishije ni ibintu ni imvugo igaragaza ko ni imvugo igaragaza ko uko kutareba muri iyo telefone y'uwo mwashakanye cyangwa se umukunzi wawe bitari umwanzuro ntabwo ari umwanzuro uba wafashe umwanzuro umeze neza nko kuvuga uti ngiye ntabwo nzakora ibi ngiye sinkunda ibi oya ahubwo nta nubwo mufitiye icyizere umuntu kuko urabizi neza ko uramutse urebyemo wahuriramo n'ishyano koko urabizi ko uramutse urebyemo wababara bivuze ngo ntabwo wizeye ko ari umuntu w'inyangamugayo icyo ni kimwe urabizi neza cyangwa se uri gutekereza ko nureba uzahuriramo n'ibintu bikwangiriza ubuzima ikindi umuntu yavuga ati se ubundi wabariyemo yabashakamo iki ngerekana ivugire n'ubundi ntabwo ari ngombwa kurebamo none si telefone y'umuntu nesi uhuye n'umuntu mu muhanda wumva wara muri telefone ye wumva ufite amatsiko yo kurebamo none si umwana wawe cyangwa se umuvandimwe wawe telefone ye wirwurebamo wumva wajya kurebamo ariko mu gihe byabaye ngombwa urumva tuvuge niba ubana uwo mwashakanye ukajya ubona ukajya ubona uwo mwashakanye arimo kurangarira muri telefone igihe kinini muri kumwe ariko nta kureba arimo kwandika cyane arahuze ukabona baramuhamagara ntiyitabira aho ngaho ahita yirukanka akajya kwitabira aho utari ukabona umuntu niba bamuhamagaye niba atagiye kwitaba gutyo ahita akupa ako kanya cyangwa se niba bamuhamagaye ugafata telefone ngo uyimuhe yitabe ukabona umutima umuvuyemo akaza yirukanka cyangwa se agatwara ati mpereza tuvuga uti iki telefone irimo ikira ugatangira gutekereza warebamo icyo ni kimwe ariko ashobora no kurwara uburyo umuntu ashobora kurwara noneho ukafata telefone ye ukitaba abamuhamagara ukababwira ko yarwaye cyangwa se ukandika mesaje wenda bitewe n'uko akubwira ati nyandikira mesaje wandikiye uno muntu ukarebamo ukandika nyine ukandikira umuntu yaba uwo bakorana cyangwa n'undi ariko ushobora no kuyikoresha gukura uko ufata amafaranga urugero urabona dusigaye dukoresha za mobile money cyangwa se amabanki ugasanga umuntu akoresha telefone akabikuza kuri banki kandi ugasanga iyo sisiteme ihuye yayihuje na telefone rero iyo nayo ni impamvu yatuma ukoresha telefone bivuze ngo n'ubundi uri burebe noneho rero kuko mwashakanye ariko koko ubundi ko mwahuje ubuzima bwose ntugitaha iwanyu cyangwa aho wataha gutaha aho ngaho ibyo ukora byose ubikorera urwo rugo mwahuje umubiri mwahuje imitungo ariko telefone iraje ibaye ikintu gihambaye cyane ku buryo ngo utarebamo n'urebamo ngo urahuramo n'ishyano ibyo bintu umuntu yabyibaza hanyuma ikindi tugomba kumenya ko nubwo wenda bavuga ngo si ngombwa cyangwa ni ngombwa kureba muri telefone ariko warebamo cyangwa nturebemo nta kibazo ariko niba wumva nurebamo unagira ikibazo bivuze ko uwo muntu utamwizeye kandi ko n'umuntu utizeye n'uwo nta mahoro ahari nushaka rero urebemo hanyuma uwo muntu ubundi udashaka ko barebamo abitsemo iki kuki umuntu yumva adashaka ko bareba muri telefone ubwo ntarimo ibibazo ubwo uwo muntu ni inyangamugayo njye njya nibaza nkavuga se abantu bahisha telefone abo bashakanye basanga arimo password utazanarota niyo agiye gushyiramo password arahengeka gutya kandi ari uwo mwashakanye mwumva mubana urumva uri kubanira uwo muntu uri guhisha gutyo ibintu byose murabihuje ariko telefone ni gutya iyo telefone irimo iki njya nibaza nkavuga nti niba uwo muntu uwo nguhisha telefone niba adakora akazi
kamusaba kugira ibanga cyane ndetse ayo mabanga nawe ukabuyaze ari imirimo abantu bakora ukaba udakwiye kumenya nyine uko akazi kabo kameze uko amabanga y'akazi nyine uko ameze kandi byinshi biri muri telefone abahamagara n'abakorana abakoresha ubizi yenda ari akazi gafite amabanga atagomba kumenywa na buri wese icyo ni kimwe niba adafite ako kazi hanyuma akaba atari ku kugambanira hanyuma akaba atari kuguca inyuma ikindi kintu ahishe muri telefone ni iki hari abantu bavuga ngo ngiyewe telefone ntabwo ugomba kuyifata n'ubundi byo nkora byose ni urugo ni inyungu z'urugo ndi gukorera n'iki ndi gushakisha imibereho y'uru rugo abana uwo twashakanye iki n'iki ugasanga nyine ibintu byabaye ibanga nyamara wara muri telefone ugasanga hari abantu bameze nk'aho bateretana ndetse ashobora no bashakanye ashobora no kuyibona akaba ati ntabwo akaba bireba ibi ngibi ugasanga noneho icyaha kibaye ku wabirebye ese mu by'ukuri nubwo yabirebye iyo arebamo ntagire icyo asangamo kibi hari ikibazo cyari kubaho cyane uko yabonye amakosa yawe ndetse ko umuntu yabonye amakosa yawe bibaye icyaha cye cyangwa icyaha n'icyo wowe ukora amakosa noneho kanashyira no muri telefone ikagutwara umwanya cyangwa ikagutwara umutima cyangwa se ikakubikira ibintu nyine bitari byiza byinshi noneho umuntu akibaza se tuvuge ngo mbese gushakira urugo imibereho n'iki hari ikintu nabonye nshaka kubabwira uzi ko abantu bakundana bahuje mbese mu rugo nyine bahuje imibereho bahuje imibanire bahuje umutima uzi ko n'amakosa umwe akora undi aba yazi uziko bayafatanya cyangwa se bayamenyeshanya ni na ngombwa kuyamenyeshanya kubera ko iyo habayeho ingaruka zibageraho mwembi reka mbaye nk'urugero hari abantu nzi namenye hashize iminsi umugore n'umugabo bari bafite akabari noneho muri ako kabari hakazajya hazamo abagabo abasore ibyo n'ibisanzwe nyine akabari kagendwamo n'abantu bose noneho haza kubonekamo umugabo wari ufite amafaranga asa nk'aho ari menshi akajya agerageza kwiyegereza uwo mugore waho ngaho muri ako kabari agashaka kumutereta agashaka kumuganiriza nyine bijyanye n'uko wenda bashobora kuzakorana imibonano mpuzabitsina mbese akabona nyine niho bigana uwo mugore yari agiye abiganiriza umugabo we aramubwira ati runaka uramumuzi uri gukunda kuza hano arimo kumbwira ibi n'ibi n'ibi uzi ko bapanze ngo namwemerere ahubwo nawe arusheho kumutera imbaraga bazagira ibyo bakora cyangwa se bazapanga kugira icyo bakora hanyuma bamupangiye bamwaka amafaranga umugore akajya ajya kureshya umugabo mbere n'umugabo wareshyaga umugore noneho umugore abigizemo imbaraga n'umwete akajya abikora umugabo kandi arimo ako kabari areba cyangwa se yabaye nk'uwirengagiza akabikora areba muri ako kabari kugeza ubwo bapanga ko bazagira ibyo bakora bayivuganye n'umugabo we noneho umugabo asa nk'aho bafatiye mu cyoro uko nta kintu barakura bahita baca amafaranga wa mugabo urumva ni ikintu kibi bakoze ni ikintu umugore yashoboraga kuzakora wenyine bucece kugira ngo agire amafaranga akura muri uwo mugabo ariko ntiyabikoze ariko yabibwiye umugabo ati nyine barabyumvikana urumva ko abashakanye kuko n'ubundi ingaruka zibageraho ari zimwe iyo ugiye guca inyuma hari igihe ugenda ukandura ingaruka zikandura uwo mwashakanye hari igihe nyine baguca nk'ayo mafaranga nk'uwo ngo bamuciye amafaranga hari n'ibindi byinshi cyane ushobora no gupfa ushobora no gufungwa ushobora no byinshi ingaruka zikagera ku muryango wawe kandi nyamara warakoraga amabi yose uhisha umuryango wawe noneho ugasanga ingaruka zibagezeho kandi warabikoze wenyine nyamara rero buryo abantu bahuje umutima n'ayo makosa muvuga umuntu yagushyigikiramo mwarashakanye cyangwa se akanakugira inama mu gihe waba uri mu buyobe ukagaruka burya ntabwo ibintu byose abantu bashyira muri telefone biba ari ibyubaka ushobora kubabwira ko uri guhisha muri telefone ushobora kubabwira ko uwo mubana nyine wamusuzuguye nyine uzi kumuhisha wanabwiye ngo ntakakureba muri telefone ariko rwose n'ubundi uri mu makosa kandi ingaruka zizakugeraho zizahita zijya no ku muryango basi se warinze umuryango wawe rero icyo navuga iyo bahora batubwira ngo ntukareye muri telefone y'uwo mwashakanye tuzahoramo n'ibibazo bivuze ko abo ngabo babivuga natwe bari kutubwira ngo twe kwizera abo twashakanye
ese iyo telefone yirebyemo n'ugira cyo usanga mu kibazo cy'abagihari ukasangamo amakuru bite ni byiza nibyo biganiraganira n'abantu bitwaye iki ariko wowe uvuga ngo nurira muri telefone ngo uzarira ngo nishyano ubwo nyine ntagweze uyu mugabo wawe nta ntagweze uyu mugore wawe bivuze ko uwo muntu afite utuntu ahishe none se ubutuvuge ko abantu babanye neza niba badashaka kureba muri telefone zabo bashakanye umuntu mwashakaga ko badashaka kureba muri telefone kandi muri bujye kurarana ubundi ibintu mwahise tukabiganiraho naho twashakanye nibuze ko mwashakanye ndashaka kureba muri telefone yawe uribeshya cyane ushobora kuba uri kubaho nk'umuntu utazi kazanapfa ubuse ko hari igihe umuntu aryama bugacya yarwaye adashobora kwegura umutwe iyo telefone ntago izakenera kuyikoresha bikagucanga warananiye kugira icyo ukora udashaka no kwegura umutwe n'ubundi akayikoresha akabona byende bamuhishe none se ntago ushaka kuryama bugacya wapfuye se ntushobora no gukora impanuka telefone bakayimuha ese ntago uzi ko rega iyo washatse mureka tuvugishe ukuri iyo washatse uba washatse ubuzima bwawe n'ibyo byose uba wabihaye uwo muntu mwashakanye kuvuga rero ngo hari ibyo ngo uzamuhisha ngo telefone ngo ni nk'umutima w'umuntu umutima w'umuntu se ntiyawinjiyemo ntago yaje ngo mubane ntiwamubwiye ko umukunda umuntu ukunda umuhishe telefone password ibe igitangaza utamubwira umuntu mwashakanye wagutenda cyangwa se wabyaye umwana wawe uri kwiyitira ugenda uvuga uti ndi umugabo ndubatse mfite abana ndi umugore mfite umugabo n'abana ariko mu telefone ukaba utaye mwereka wahaye umutima wawe n'ibyawe byose ukabiha umugore wawe ukamureka iyo telefone mwese mwanayikoreshereka izo nshuti zawe muganire ibyo bintu muvugana byo ku ruhande nawe yabimenya kuko rega afite uruhare runini cyane ku buzima bwawe sinzi igihe narangiriza nkomeje kubivugaho ariko mureke rwose mureke tube inyangamugayo witegereza ko bazaza kure muri telefone yawe cyangwa se ngo utinye ngo batazaremo bakabona ishyano w'inyangamugayo muri telefone w'inyangamugayo aho ugenda w'inyangamugayo mu byo uvuga igihe cyose ku buryo niyo umuntu yaguhakinga hari abahakinga bagenzi babo ku buryo niyo umuntu yaguhakinga yasanga umutima wera uko akuzi agasanga nuko bimeze muri make ube nk'uko waba imbere y'Imana wejejwe reka ariko tubyita hanyuma nawe umugore cyangwa umugabo witinya kura muri telefone ya mugenzi wawe ngo utasangamo ishyano n'ubundi niba uri kubitinya ntabwo umwizeye wizeye ko urumva nyine urabonamo ishyano urumva hari ikintu yaguhishe kitari cyiza ntekereza ko mu bintu byubaka urugo hagomba kubamo kwizerana niba ariko bimeze ntekereza ko wabimuganiriza ukavuga uti rero buriya sinjya mfata telefone yawe uzi impamvu ntekereza ko nyirebyemo umutima wanjya nakwirwa ndira ngapfa nakwikubita hasi icyo kintu ugikoze ukakimubwira basi akamenya ko ubitinyira icyo ngicyo hari n'abandi bumva nyine nta mpamvu zo kureba muri telefone zabo bashakanye kandi nta n'ikintu bikanga abo ni byiza nta kibazo sinangombwa kwirirwa ujya kurebamo rwose ariko mu gihe wumva ushaka kuba warebamo hari icyo wumva uri gukemanga ntukabuzwe n'uko ngo wazasanga ngo harimo ibintu byaguhangayikisha oya rwose ngiye ntabwo mbyemera biranambabaza ndanabyanga abantu bakwiye kubana bizerana kandi bakundanye navuze ibintu byinshi rero reka nsoreze ahangaha mbashimire mbifuriza amahoro y'Imana murusheho kuba inyangamugayo murusheho kubaka umunyangamugayo n'urukundo hagati yanyu nk'abashakanye kandi rwose abasenga mu bisengere ntekereza ko isengesho rishobora gukemura ibibazo byinshi murakoze rero mukomeze mugire ibihe byiza nishyize rekanye n'uyu mpaye ibiganiro nakagaruka bye bye.